Je vais m'adresser au président rwandais Paul Kagame pour lui dire ceci. Puisqu'il a voulu se comporter comme Adolf Hitler en ayant des visées expansionnistes, je lui promets de finir comme Adolf Hitler. Et bien, Paul Kagame, na lobi na ye, Asukawana. Mabe a sali na peyi na biso ekoki. Soki a continue, a kozwangai mabe. Yango na lobi na bino. Bana. La divu mwe mwotu turi kwa kabiri. Tariki 12 z'ukwezi kwa 12 umwaka 2023 kaba twinjiye muri studio za radio umwe n'ubundi duhita twambuka tujya mu karere k'imirwano turimo turavuga mu burasirazuba bwa Congo cyane cyane mu majyaruguru ya Kivu turebe uko weekend yagenze mwarabibonye ko umuntu bitafatse yarimo yamamaza kuva kwa gatanu yari ari Bukavu amanuka Uvira arazamuka za kuri Goma ndetse arara no kuri Goma ibintu abantu batatekerezaga cyane cyane ko yamizindura Kigali yari maze iminsi ivuga ngo faci ntabwo ashobora gutinga kuza kwiyamamariza mu burasirazuba bwa Congo ariko mwarayibonye ko uretse sino kwiyamamaza gusa yaranaje ahavugira amagambo akomeye haba muri Sud Kivu aho yagize ati Kagame wigize nka Hitleri muri bya bitekerezo byawe byo kwagura igihugu cyawe ariko ndakuprometinga cyangwa ndakwizeza ko uzarangira cyangwa nzakurangiza nka Hitler. Iki ni ikintu gikomeye cyane ku muntu Faci yavugiye hariya muri Sud Kivu. Sati Kagame ni Hitler n'ibitekerezo by'iwe expansionist byo kwagura igihugu nk'uko umuntu bita Hitler yashatse kubikora barabize muri histoire ukuntu umuntu bita Hitler yashatse kumva ko azategeka isi akati nzagenda mfata igihugu cyo cy'Urusiya rwose kwa Stalin ngo hera hose mu Moscow mbagende mbasange yo mafate Kagame nawe nuko nguko ni mwiyo sanse umuntu bita Faci yavuze ati Kagame wigize nka Hitler kandi uzarangira nka Hitler icyo cyo ndakigusezeranyije kandi akomeje kubisubiramo nkuko yigeze kubivuga cyagiye avuga ati Edari n'abanyarwanda bararyamiwe bakeneye ubufasha bwacu kugira ngo bashobore kwidebarasa uriya munyagitugu wahisemo kuba gashoza ntambara mu karere zinambara zinakomeye cyane akaba yaramaze iminsi turimo tubona ko RDF 23 barimo bapushinga cyane kugira ngo bafate mushaki bamanuke za Karubariya bamanuke muri Rubaya bareke ko bafunga n'uriya muhanda wa Sakiminova ariko ibyo byose akaba ari ukototera kugira hariya muri Rubaya muri Capitale Mondiale du Cortin ubundi bareke ko bakwisunganya bakagira utwo bibayo ariko ibi byose nkabona ko isupu ya Paul Kagame igumye irimo kuguma hameneka menshishi nyuma y'amagambo akomeye umuntu bita Faci yavugiye muri Sud Kivu ndetse n'ejo no muri Nord Kivu nawe yongeye kubisubiramo ati intambara ya RDF 23 n'umuyobozi wawo Paul Kagame tugomba kuzayitsinda kandi tukaba cicikisha rwose iyi ngibi yongeye kubisubiramo mu bugira kitamaze kwivuga ati nimba Kagame yarahisemo intambara buriya tuzakoreshoka byose tugarura amahoro kandi kugarura amahoro birasaba ko ingoma ya Kagame igomba gushyirwaho iherezo nuko we abivuga ariko rero noneho twaje kubona ko ibintu bigenda bikomera cyane ukabona ko abanyamerika noneho bavuze bati ntago ari imikino umuntu bita Faci ntago arimo gukinisha ibintu iyi ntambara tureba nabi turashiduka Congo yateye u Rwanda kandi kuko niho birimo kwerekeza kuko Kagame we yagumye kohereza abasirikare benshi cyane ngo bajye gufata ziriya za mushaki bamanuke muri za Rubaya bacukure akaba ari abasirikare benshi cyane ibyumwe bitatu bishize RDF 23 tukaba aragenzura abasirikare benshi cyane kubera ko za score zakomeje kugenda zikora ibitero bikomeye noneho ariko mu mpera z'iki cyumweru akaba harinjemo n'amahelikopteri ya Panche ateye ubwoba cyane yatunguye bari abahungu ba RDF 23 ubwo bamanukaga kuri musozi wa Karuba na Misekera bakaba barahuye na za helikopta zaje zitabata bari abana
mu by'ukuri batari baziteze kuko ntabwo bari bazi ko banazifite ariko reka ko Congo irimo kugenda izana amakarita mashyashya muri ruriya rugamba cyane cyane ko na Sco United ari boroheye mu by'umweru bigera kuri bitatu tuvuga amagana n'amagana y'abana b'abanyarwanda baguye hari akaba rero haje n'indi nkuru ije ikurikirana byo mu bwanga byo kwa Paul Kagame birimo biragenda bisenyuka bimusenyukiraho yari atarakira imvune z'umuntu bita Faci box yamuteye nyinshi cyane muri iyi weekend bwo yamugiranyije nka hitira ko azavaho nka hitira ahogumye kuvuga ati rwose intambara tuzayitsinda kandi uriya munyagitugu tuzamuvana ku butegetsi none ukabona noneho Amerika yahamvuze amazina mu imbwa mu mazina yazo aho umuntu bita Faci rwose nyuma yo kuvuga bya bintu bikomeye cyane avuga kuri Paul Kagame nimupfa kuri Paul Kagame noneho itangazo risohotse rivuye muri Amerika rivuga ko bavugishije umuntu bita Paul Kagame akemera kuvanamo abasirikare be ntaho barimo kuvuga mu 23 itangazo rya Amerika rimwe yavuga ko basabye Kagame kuvanamo ingabo ze mushakikira urugwe na Kicanga bakaba bahawe amasaha 72 ibi bintu bihatse iki kuno weekend yari bizi cyane mu bita Faci yerekana ko rwose agomba kuzarwana n'uriya mugabo wa Kigali biyemeje ngo kuzateza intambara mu karere ngo akafata igice cya Congo akacyomeka ku Rwanda kikibaza umuntu amubimuhayemo misiyo tukamuyoberwa ibi ni ikintu gikomeye rero noneho ubwo tubona ko abanyamerika noneho banavuze bati ngo ni nabo bazana superivise uburyo Kagame arimo kuvanamo ingabo ze bako rimwe twavuze turaguye ko RDF ari muri Rwanda na hariya kariko ni mu gihe mese ko barasaba 23 bagahambika nombe aho bakubaza bati kuki abakongomani niyo 23 y'abakongomani kuki bahambika nombe ni nk'ibi byose twaga tubwira abantu aho ukabona ko ya mikino ya Paul Kagame yakinnye n'aba imperialiste bafatanyije mu gusora mu kwiba umutungo wa Congo rimwe yaragenda bigera ku iherezo Amerika itangazo ryayo ivuze ko umuntu bita Paul Kagame yemeye kuvana ingabo muri mushaki kiberwe na kitanga kandi nyuma hakazakomeza n'ibindi bice bagomba kuvamo meka ikajya kuri kavuga ko izakoresha ubutasi bwayo bwawo bwa satelite bwawo bwa intelligence bagira yaba CIA na FBI ku mekinga shoka ko Kagame arimo kuvana mu masirikare muri mushaki kiberwe na kicanga yese abanyarwanda mbona ibintu bizashoboka Kagame ibyumweru bitatu bimukostinza abana benshi abantu bare DF baguye hariya ni benshi cyane ashyize imbaraga nyinshi hapfuye abana benshi n'ubaremo yongeramo abana ese arabavanamo biragenda gute ese nabavanamo barajya hehe abazasigara se bazajya muri rumangabo ni bande kiba azabwira iki se imiryango y'abanyarwanda ubu ngubu hari abana ibihumbi n'ibihumbi bamaze kugwa hariya bahambwe na za skoyi bahambwe na ziriya bombardement zose ababyeyi babo batari bamenya ko abana babo baguye hari kuko twibaza tuti yinjiye mu ntambara tumubwira ugiye mu ntambara zitari just intambara zawe Paul Kagame kugira ngo ugere ku mwoyo y'agaciro abanyarwanda nabo bifobagane bagakurikira ku babandi bamuriraho bivuga bo mu gatsiko ubundi bagashora abana ba rubanda ngo nibajye kurwana na za skoyi na ki ariko bakirengagiza ko umuntu bita Faci politike yiwe ya diplomasi we yegeje ku bindi nivo aho none ubona ko abanyamerika barimo gusa nkaho nabo barimo kwitambika mu kibazo kuko Faci yarangije kubabwira ati njyewe ngomba gukubita uriya muhungu wanyu rimwe mwana mu nteje ntabwo binzabyihanganira ibyo tukatuma tubireba abanyarwanda twarababwiye ntore kazi ni iki mwategereje nyuma y'abana bangana kuri ya bose bamaze kugukuru uriya rugamba rwa masisizwa rwa rucuro rwa nyiragongo hariya Amerika itanze odako babahaye amasaha 72 kuba bavuye muri mushaki kirorirwe na kicanga ibi bishatse kuvuga iki mpagara kwereka ko Amerika igiye kusaba igiye gutegekera Kagame kuvamo hari yatana byemera kandi bakamuvanamo ku ngufu ibi byo muzayibona sukureka Congo kamurasa ibi byose muzayibona ariko tumwe turibaza aravamo na perte imene na perte n'abana b'abanyarwanda baguye hari n'amafaranga imisoro rubanda iguye hariya ngo aha ngo barafata rubaya ngo biyishyure banyarwanda ibi byose twari babwiye mwigira abantu ibindi bamugira mute ariko fe y'ibi byose twarayiberetse ubaba ngo turacyari kumwe n'abanyamerika twebwe baradukunda barababeshye barabakoresheje mu gihe runaka ariko barangije kubarejekta barajugunye nk'uko igikaju cyangwa igisheke yubake nyunyujemo y'amazi yacyo bisigaye barajugunye niko bimeze mu gihe runaka Kagame yuke yarashaye n'inzu ntabwo ntigeze amenya egisite y'iwe ngo avire mege revora
bibayeho n'izi ntambara zigiye kubaho basigaye bamugiranya na Adolf Hitler. Kandi kurebye ibitekerezo bya Adolf Hitler ko ari ukwagura Ubudage, banareba ibitekerezo bya Kagame na ugasanga nayo ashaka kwagura u Rwanda, ni bamwe mu by'ukuri. Hitler yishe abantu barenga miliyoni zingahe? Kagame nawe intambara zuye muri Congo bamushinje hafi miliyoni umunani icumi. Urumva ko nta diferanse irimo. Ibi ni byo bikwereka ko ibi bintu rero bitangiye gufata shape. Banyarwanda, Banyarwandakazi, ibi twarabivuze kuri radiyo umwanya ma radiyo menshi dukora ibiganiro twarabibabwiye ko ari ukubizarangira, ariko ibifuba bagane biri aho ngaho. Uyu munsi njya mbabwira ngo dufite ikibazo, dufite abajenerali 50 n'abana ariko ngo b'ibifuba bagane b'abakabadi b'abanyabwoba ba jenerali Kenyege. Reba aho igihugu kigeze. Kamande chifu wanyu wamugiranye na Hitler muri ba jenerali bande ba Hitler. Ibyo bikwereka ko ibi bintu byose twarababwiye ngo hazabaho kwishyura. Impamvu buri munsi nkunda kubabwira ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR bari abagabo dufitanye urubanza, abantu bakagira ngo ni joke. Ngaho rero Abanyamerika bavuze bati Kagame wowe uvanamo abasirikare bawe mushakikiriho rimwe kicana, kandi tuguye amasaha 72 ni twebwe tuzakurikirana uburyo urimo kugenda uvamo. Utavamo uzareka Felix akora ibyo akora. Abanyarwanda niyo mpamvu byumva aho tugeze ngo mwigize abafezi Erdogan cyangwa icyafashe Perezida Erdogan na nyina w'undi abyara umuhungu kandi ukubita umugabo cyeruka mu marugo kikwifite abajenerali 54 akomeye ntazi umubare, amajoro ntazi umubare, bahisemo kubamo ngo bifuba bagane bakinjira mu ntambara z'uburofa nawe babona ko bazatsindwa nyuma yo gupfusha abana benshi bangana kuriya. Buriya muraza abapfakazi dufite muri kiriya gihugu cyacu mu ntambara y'imyaka ibiri Kagame amazemo, barazi imfubyi zisigaye. Ibi byose ntibabibara Kagame we nabo bafatanyije mu kwiba imitungo ya Kongo, bo ntacyo bibabwiye ko ntagara abana babo bagwayo. Nta sande bakabari buzahasanga, nta muhungu wa Mubarak Muganga uzahasanga, nta mwana wa jenerali Kagame Alex uzahasanga. Bibereye hano Vancouver barimo bariga, nta kibazo bafite. Abajenerali bose barohereza abana babo kuza kwigira babahungisha n'imiryango yabo bayihungisha, bagafata ba rubanda ngo nibajye kurwana Skoy, bafata abana barubanduka mu mweza Krachnikov RPG na mashini gani ngo nibagende ngo bakongomani waboga na Skoy ni nyabwoba. Drone ziri hariya ziri loaded zifite amamisiri zirabategereje, muhinguka bakubita. Reba mwe no weekend ukuntu byabagendekeye mukubitanye na za page helicopter z'ibisazi zikujyane kuzimuda nta transit unyuzemo. Ana abanyarwanda bagiye kuzaba imborera, bagiye kuzaba ifumbire y'ubutaka bwa Kongo. Ntako ifo bagana biraho ngaho, ntore ntore kazi murajya he ko twatuye mwari mutegereje ngo mwongeye mwakize ndimo kutugiraho ndimo mbona bigenda bibagora. Ariko kwicara uzi ko uzatungwa n'amaraso y'abandi, bari abana bo mujyana muri ziriya ntambara kubibira. Abana ba rubanda ni abagabo b'abagore, ni abapapa b'abana runaka, byose asabaho ingaruka. Nababwira agiye ntabivuze, intambara zatangiye nzibabwira, ariko ibi byose igishimishije nuko twabibabwiye. Evora bitangiye kujya kutarubona, bajya bavuga ngo igitsinzo kizagaragara n'amenyo ya ruguru. Bihishe byinshi ngo muri 20 na kangahe, that was nonsense. Ntayo 23 baho, baho RDF 23, baho RDF Kagame atuma ngo ujye kumwibira. Abajenerali b'abakabade, abajenerali b'abanyabwoba, jenerali Kenyege ushobora kujyana mu ntambara z'uburofuzi neza ko nyuma y'ibi byose hazaba urubanza. Avuga ngo ni igihugu cyacu nta jenerali gifite. Ok, n'abajenerali ba Kagame yes, undi mujenerali bamwohereza mu ntambara nk'iziriya akazijyamo gute? Kandi ibi byose bazaba urubanza nyuma y'ibi byose, nyuma y'impfu z'abantu benshi cyane, nyuma y'agahinda mu miryango. Ibi byose uzabibona kamwe bitafatira ko kwiya ati Kagame nongere mbigusubiremo kuntera this time no kwiyahura ya karitiye birabada kiye basanga za Skoy zirabategereje. Ibyo twarimo tugomba twibaza tuti ahandi bakagabaranga mwege muvuge muri abanzi b'igihugu. Abanzi b'igihugu ni abajyana abana ba rubanda kubibira za korota. Abanzi b'igihugu ni abatwara abana ba rubanda bagatuma imiryango iba abadamu benshi baba bapfakazi, bagatuma abana benshi cyane baba imfubyi kugira ngo Kagame na kiriki bakorana bashobore kugera ku mitungo ya Kongo.
akiri byose akaba ari ikiguzi abanyarwanda bazishyura nababwiye abanyarwanda ngo buri munyarwanda wese azishyura kuno bili ajyaho n'ibikino urakeye biraho abanyamerika bahaye kagame amasaha 22 kuba avuye mushaki kirurirwe na kicanga natabyubahiriza bararekuza ubufashe akora ibyo akora kandi kigali barabizi icyo baturiye aho ngaho navuga ngo abanyarwanda abanyarwandakazi dufite ikibazo abanyarwanda dufite ikibazo ibintu biza tubireba tugaceceka byose byaje tubireba twarabivuze bihagije ariko ngo hari abigize ngo bafize dogere baba bazi ngo imboga zayitahana ariko nababwira ngo uwo mugati bazabura ugiye bonyine cyangwa byafata imwe ngo uwo mugati ntibazawubaheho nanjye nzavuga ngo uwo mugati wanyu bana muri Congo nyuma yuko mubanje kumena amaraso y'abana afite imiryango guteza ubukene n'agahinda mu miryango katazashira ibyo byose kandi bavuga ngo nyagonyagonakazi menye ko turi mu bihe bikomeye cyane kandi iki ni igihe cyo kwitandukanya n'agatsiko abatarimo kubibona agatsiko kari mu minsi yako ya nyuma ko n'ababapari bako batangiye kukabwira ngo enough is enough you have to go ariko abasirikare rero Kristo akajyana muri Congo n'abagarura azabashyira jambo ariko niba rero 23 se bazagera mu ngabura baya abanyarwanda bizagenda gutyo barimo ibyo birimo kukwereka ko mu by'ukuri biragoye cyane kandi ni ibintu bikomeye cyane abanyarwanda n'abanyarwandakazi igishimishije ni uko ibi byose twabibabwiye tukabereka n'uko bizarangira bikaba birimo birangira nyine uko twabivuze ibi byose rero nuvuga ngo twagize ikibazo tugira abadepite ibiragi tukagira abasenateri b'ibiragi ariko abo bose bagombye kuba bavugira rubanda tukagira abajenerali abakabadi ba jenerali kenyege perezida wabo ashobora kubajyana mu ntambara z'ubujura intambara niti z'uburofa intambara niti z'ubusambo kubera ko ibi byose iyo banabyibye muri Congo ni Kagame n'agatsiko n'aba imperialiste ziriya mafia bakorana mu kwiba imitungo y'abanyafurika nta kindi ubundi twebwe tugasigarana icyo gisebo tugasigarana n'ububabare bw'igihe kirekire twabacu baba baguye mu izo ntambara mu by'ukuri izi ntambara zo muri Congo umunsi bira izasohoka bakakubwira abana b'abanyarwanda bamaze kugwa hariya nibwo uzabona ko iriya ngoma ya Kagame ari ingoma ikorera ivana ingufu ikuzimu kubera yuko ntacyo bibabwiye amaraso y'abana b'abanyarwanda urebye bamaze kugwa hariya tumucyo uvuga ibihumbi akabandi bari aho ngaho acecetse ariko barabibona ko umanika agati wicaye bajya kukamanura ugahaguruka kandi babivuze ukuri ngo wabivuze ukuri ngo utangize intambara ariko ntabwo umenye ko uzarangira mu ntambara Kagame yateguye na bakabaye n'abamuganga bariya n'abariya barusigarusize ntabwo bigeze bateganya ko araba azahura na Faca iki tubatamenye Faca yabitambitse mu nzira imigambi mibi yose yari barimo emenamo amazi ukareta bari bashushanyije ntabwo isomeka ariko ibi byose twari babwiye ariko nyarwanda bahitamo kutumva ibyo twababwiraga abankeka ko ayo nkunda kuvuga ngo nyuma y'ibi byose bariya bose bari mu myanya ifata ibyemezo dufitanye urubanza banyarwanda itandukanye n'ikibi bigishoboka kuko ibiri inyuma reka ko bitazaba byiza ko aba bose bari mu myanya ifata ibyemezo biteza ziriya ntambara zo muri Congo kuko tubizi ko ari agatsiko Kagame n'abantu be umuryango we n'abandi ba hafi basangira ibyo byose babona muri Congo ubundi abana barwa bakagenda bakayatikirira bababeshya mu buru bagiye kwagura igihugu ati ibi byose ni mu nyungu z'imyaka itatu ubu aba imperialiste basangira abanyarwanda n'abanyarwandakazi dukomeza gukurikirana uko ibintu bimeze umuntu bita Faci ravuze ibintu yongeye kubisubiramo rwose ati uriya mugabo yigize Hitler ukora nka Hitler ndamusezeranya ko azarangira nka Hitler iki ni ikintu gikomeye cyane abanyarwanda baba batabitekereza ahubwo ngubwo hari ikitagenda muri bo ariko zikurikirana izi ntambara urabona ko zitangiye gufata shape ubwo abanyamerika bahaye Kagame amasaha 22 kuba ya withdrawing muri mushaki kirurirwe na kicanga ibi byose twari babwiye natabikora barareka Faci tangiza intambara ibi rero turebe arabikora ntarabikora yabutuhimu icyo navuga twebwe ibyacu twarabikoze kubikirana turebe aricyo namenyesha ni uko ishyira amatageri kuko ngo ibintu nshyira ku mirongo y'urugamba imitegurira uriya mugabo ushobora kuzagira siripurize muri Kigali mu kumirwa
mugasanga umugabo nta kintu yari yibitseho ariko ko bamwe bagiye bavuga ngo biringire imwe mu nzu bwa cya gutamaza abiringiye Kagame reka ko batazatinda kubona ko bibeshye ngaho rero reka rwose duhagarikire hano naho utaha mwari kumwe nanjye François mutuyemo nko ku buyobozi bwa radiyo ubumwe ukomeze mucane ku maso kandi murebe impande n'impande kubera ko igihe icyo ari cyo cyose ariyo yose hari byinshi cyane bishobora guhinduka mu karere mukomeze kandi mukire urushinge kuri radiyo ubumwe tutazagira ikibacika murakoze rero naho utaha.